ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara aho kuri uyu munsi bamwe mu bahatuye batungwe no kubona umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 35 uyu murambo ukaba wagaragaye hazwi nka Maison de Jeunes muri ruhurura yamaze njye uko mbibonye nuko mbonye umuntu yuburutse bigaragara ko yaguyemo kera katari ubu ngo baguyemo kigaragara agamaze imigihe harimo nico afite n'icondo mu mutwe kai n'umugabo kigaragara uragaragara ko ari umugabo nta muntu wigeze ubura iyo umuntu yaboze batanga amatangazo tukabyumva tukamenya n'uwari we ariko shora no kuba ino wakure ariko nta muntu wigeze ubura muri uyu mudugudu kwe yabuze uwundi abantu bajya gushakira mu magereza n'ahandi bagatanga n'amatangazo bikumvikana ariko kigaragara buri ya niba mukoramo nibwo tumenya uwari we impamvu atarakorwamo nuko inzego z'ubuyobozi zitarahagera zibishinzwe ndi mu twara sibo nitwa Mukasha Kamari Claire noyo mudugudu wanyenyere uyu muntu tumubonyemo mukanya tubanza kugira ngo ni nk'igifuka ariko dushishoze tubona n'umupira yambaye umupira w'ijezi ariko duhise tubimenyesha inzego za polisi kugira ngo zigere hano zigire ikintu zikora nge ndi gutekereza ko amazi yaba yaramurusha akamumanukana ariko nta bantu bari bakunze kuba bakinirwa n'amazi ubundi iyi mpazi yimaze kuzura iho ritwara n'abantu nta nubwo ari bwo bwa mbere habonetse muri ya watwawe n'amazi buri gihe bahora babakuramo bakomeza basaba ko akagombye kuba hakazwa umutekano kuri uyu ruhurura ndashaka kugira ngo nanjye nkubwire ikibazo gitufite ahanga kuyimazi urabibona ko abantu benshi bari kugenda bagwamo tukababura kandi turubazi cyangwa tutabazi ariko ikibazo dufite dukeneye yuko ahangaha muhubakanye kandi ndakeka yuko ko yaba yasinze cyangwa yahuje n'iki kibazo cy'abantu runaka cy'abandi runaka baba bamugiriye nabi ariko mu by'ukuri uriya muntu wacu afite ikibazo runaka kubera yuko arimo hariya tugomba kumukuramo tukamumenya tukamenya uwo ari we tukamenya n'uburyo yaguyemo mu by'ukuri rero aha hantu nge ni nabwo mpageze ariko ndahazi aha hantu ikigaragara hakeneye inzego z'umutekano zigomba kuhakariza ingamba hanyuma bakakorera uburinzi buhagije ubu jyewe ubwanjye ejo bundi nari imanutse mperekeje umuntu mperekeje madamu wanjye akoreramo hano kuri uyu mudugudu wa ruguru jyewe ubwanjye nahuye n'abajura birukanka bari kumwe birukankanwe n'irondo mu by'ukuri nanjye nk'umuturage nagombaga gufatanya n'inzego z'umutekano mbafasha ba bajura ariko habonetse ko habaye ko abajura bari mu masaha ya saa 12 saa moya hanyuma kubihuza n'aha ngaha muri rusange urabona ko aha hantu nta hari abagizi ba nabi batandukanye ubwo rero icyo nabirenzaho aho ngaho ndumva hakazwa n'abagizi harimo hano haba abantu bambura bashikuza ni ukuvuga ngo ariko ikigaragara burya umuntu ushikuza akaba yagera no ku rugero rwo kwica twanamubara nk'umwicanyi uko byagenda kose ariko hano hazwi nk'ahantu haba abajura benshi batandukanye ubona noneho muri rusange akagombye gukorwa icyakagombye gukorwa mbere na mbere ni umutekano ni ugukaza umutekano aha ngaha inzego z'umutekano kuko irondo ryonyine ntago rishoboye polisi dufite polisi igomba kuhaba kenshi igafatanya n'irondo hanyuma ahantu bakagira uburyo bagira icyo bahakora umutekano ukaboneka ubwo twateguraga inkuru uyu murambo wari utari wakurwa mu mazi ndetse n'imyirondoro y'inyakwigendera yari itari yamenyekana gusa se uyu murambo wonyine ugaragaye dore ko no mu minsi yashize nabwo hari hagaragaye undi murambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 30 akaba yaragaragaye muri Nyabugogo gashira none se ningenjenye n'abana bajya kwiga ni batangira kujya kwiga abo ntibazashiriramo n'udakora ikiraro bapfira nyine ahubwo ntabwo nta nubwo ari natwe b'abakecuru hari n'umusore waguyemo ngameza nari hiritse abaturage bari basanzwe bakoresha uno muhanda batabaza nyamara barabuze kirengera nyuma y'aho kampani yatsindiye isoko ryo gukora uyu muhanda yubatse ruhurura izagikura amazi ku muhanda mugari ikayajyana epfo mu gishanga bubatse iyi ruhurura ariko ntisiga itwikiriwe
kuva ubwo kugeza uyu munsi wa none ngo abaturage bakaba badasiba kugwamo ndetse bamwe bakanavunikiramo ngo ariko ubuyobozi bukabirebera ntihagire igikorwa. Aba baturage mu ijwi ryabo bavuga ko batabaza inzego zitandukanye ngo babe babasha gutabarwa byibura hashyirwaho n'ikiraro bazajya bifashisha bambuka ngo bitabaye ibyo hazapfira batari bake. Abana bagwamo n'abakecuru ari n'umwana waguyemo tumuvanamo asa naho yavunitse duhamagaye ku muhanda araza amaze kuza nyine aravuga ngo aratubwira ngo ntago igihe cyo kuyipfuka ngo cyari cyagera ngo hari ibyo bakirwana byo mu muhanda tutirega hano hari ikibazo cy'uko hambukira abana bava ku ishuri. None mwe murimo muravuga ngo abana ngo none bashaka inzira yindi yihe ugasanga nyine bakavuga ngo bazaza kubikora none haciyeho nk'amezi ane bavuga ngo bazaza kubikora bifuza ko baza bakadupfundikira nk'uko bari babigamije nk'uko bari babyemeje. Barangiza bakayikora urabona igihe ikozemo ibice hamwe ntihakoze ahandi harakoze ese urabona bivuze ngo byakozwe nk'agahimano ntagahimano. None se kubona ruhurura bagombaga kuyimanura bakayigeze filiya none bakaba barayisumbikishije hano hepfo yakagomeje kumanuka ikagera epfira nk'uko n'izindi bagiye bazimanura ariko nyine ubona ko nta nkatwe ntitubashoboye hari nta nubwo ari njye waguyemo njyenyine harimo n'abandi baguyemo. Waguyemo ryari? Bimaze iminsi sinamaze nk'ibyumweru bitatu mu buriri siraguyemo sabana hari ibihari n'uwamvanyemo ko navanywemo n'umukecuru w'umusilamu si we wankuyemo. Yego ni ukuzapfa tugashira none se n'ingenge njyenyine n'abana bajya kwiga nibatangira kujya kwiga ubu ntibazashiriramo n'udakora ikiraro bapfira nyine ahubwo ntabwo nta nubwo ari natwe b'abakecuru hari n'umusore waguyemo. Hashize igihe kingana iki wakoze ibi? Kinini. Iyo yaba ari nk'abandi babyitayeho baba bararangije kubikora kera. Uyu muhanda kuko umaze igihe atari nyabagendwa iyi ruhurura barayubatse bamaze kuyubaka ntibadushyiriraho ikiraro gituma dushobora kwambukaho n'imodoka yawe urabona ko n'amaguru nabwo nta kintu bashize uretse n'imodoka kuba zitanahita no kwambuka n'amaguru urabona ko twambuka ari uko dusimbutse urumva rero ko ari imbogamizi ku baturage urabona hanyura n'abana urumva ko umwana ashobora kugira gutya akaba yakwikubita muri iyi ruhurura. Bimaze nk'igihe kingana iki? Hashize igihe ndumva hashize ni hagati y'amezi atatu n'ane bimeze uku nguku rwose. Hari ibintu bita niba ari ngo amaderete niba ari iki turasaba ko baza bagasoza ino mirimo yabo kuri iyi ruhurura barangiza bagashyiraho n'ikiraro cyo kwambukiraho ndumva byaba bitugiriye akamaro nk'abaturage batuye hano muri Musebeya. Iki kibazo si mwaba mwarakigaragarije ubuyobozi burabizi ko aya mezi anashize umuhanda atari nyabagendwa? Ok, njyewe sinkunze kuba ndi hano nkunda kuba ndi gukorera mu mujyi wa Kigali ariko ndahamya nk'abayobozi ko n'ubundi barahanyura hano batuye abantu bakomeye n'abayobozi batuye hano hafi b'inzego z'ibanze nabo barahanyura ku buryo bakagombye kuba baregereye ino kampani ikora umuhanda bakayibwira ko hano hari ikibazo nk'iki. Uyu kibazo kirengagijwe na kampani se yo ntibibona ko hano hakeneye ikiraro gihuza abo hakurya no hakuno. Ubwo twakoraga iyi nkuru mu nshoza twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Runda yirinze kutwitaba tunamuhaye ubutumwa bugufi nabwo ntiyabusubiza ibyatumye duhamagara umuyobozi w'aka karere Kakamonyi nawe inshuro twamamagaye ntiyigera yitaba telefone bituma duhamagara umuyobozi w'intara y'amajyepfo Madamu Kayitesi Alice aho yadutangarije ko kino kibazo atarakize ngo ariko bagiye kugikurikirana. Ikibazo ni ubwa mbere mbyumvise ubwo turaza kugikurikirana turebe n'ubuyobozi bw'akarere n'abaturage bafasha. Nk'icyizere mwaha aba baturage ni ikihe ibyo byakorwa nko mu gihe kingana? Ntabwo nagusubiza kandi ntari namenya uko ikibazo kimeze ni byiza rero kuko ukimbwiye ari byiza ubwo turaza gufatanya n'ubuyobozi bw'akarere tugikurikirana. Ikibazo cy'ibikorwa remezo usanga bikoma mu nkokora abaturage ntago ari hano kivuzwe kuko abenshi banagaragaza ko ahanini harimo gukorwa imihanda
amatiyo y'amazi akatwa inzira z'ama internet zigacika ariko ngo ugasanga kugira ngo bikorwe bitwara igihe kirekire ibyo bavuga ko iterambere rya bamwe risigara ari ibibazo cyangwa se umutwaro ku bandi baturage bagasaba ko ibi bintu bikorwa byakabaye bivugururwa abaturage bagatura batekanye aho gukomwa mu nkokora n'ibyo babona nk'iterambere kuri BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valensi Papi.